Mana yanjye, noneho akabo karashobotse. Sha papa Ive, ntubona ibi ngibi mwirirwa mwigira ngo tujye duteka mu buryo ngo mugire gute? Ariko disi yishwe n'inzara guhera sangahe, ariko natuza amasahani ubu bugarara agace gato. Umuntu azajya saa 8 atari yarya. Shayi, korona nayo rwose. Nanjye ntabwo ndi bumwemerere ko buryo bwose, ahubwo si umwana wanjye we rwose. Uriya mugabo nawe asigaye agira n'inzara ndende. Mabize uri hafi na Ubu noneho no kuvoma agiye kujya mvomera ibintu byo guhora nishakira amazi, nkubita hirya, nkubita hino, oya. Hano hafi na. Mamife, ako si umuntu yabazigeze saa 8 zose umuntu ataranarya? Aha, dore ubugari, dore ubugari n'icyo. Ntabwo byashoboka, ariko cyore iwe, ubugari buri he? Ubugari buri he? Ayiwe, aranyica we! Papa Ivete aranyica. Baba we, aranyica! Ubu se birashoboka? Nahise birashoboka ko ubugari bwabura ari njye nari ndi mu gikoni njyenyine? Ntabwo bishoboka. Uryoshye gute shaho? Mve kuruta ubu se koko uyu mugabo wanjye ndamubwira iki? Ubwo uzi ibibaye, ni ukuri kw'Imana. Habaye iki se kandi? Uzi yuko bwa bugari ntetse? Urashaka Uzi ko ni ukuri ndebye nkabubura? Wayi, urashaka kunyisha inzara rwose, ariko reba saa 8 zigeze. Nta muntu twari kumwe mu gikoni. None se ubu ni saa Ntaki, nsohotse hanze ngiye kuzana ibyo gutekesha isosi, nsanga ubugari buragiye. Turetse n'ibyo by'ubugari, ubundi wowe wumva uhumeka? Kuki? Icyumba cyuzuye umwijima, ntawamenya ko bwa ese undi wamenya ute ko Oya, nta kibazo, ariko ngenda rero. Reba icyokere. Ubugari bwageze hano gute, Papa Ive? Ariko si ubugari, noneho uhamagara Ivete, noneho azaba ari Ese ni Ivete wazanye ubugari mu Ugeze cyumba ugeze cyacu? ubona mbyuka. Ivete wazanye ubugari mu cyumba cyacu? None se ubundi bwahajemo? Ako kunaniye wa mugabo we. Uzi ko bunashyushye? Kuzana se ntabwo bwakokeje bwo, cyangwa ntabwo mvaga ko isahani ishyushye? Hakuzi yuko neza neza korona virusi tweretse ingeso zanyu mwari mwaraduhishe. Uzi ko kwirirwana namwe mu ngo bigiye gutuma neza neza mutwerekana uko twari tubazi imyaka ingahe maranye nawe. Wambaye koko kare. Ntabwo nzi ko uteye gutya, Papa Ive. Njye ntari ku bugari ngo tuze gusangira, ngo ndimo ndatekera umugabo, warangiza ukazana ubugari aha ngaha. Si wowe wabonaga Ubwo se saa wazanye munani ubugari? zitageze. None se ubu turi saa 4, urumva nanjye mba nabyutse ntasinzire. Banza byuka ujya koza ariya masahani. Erega wabona nivugisha ndi mu gikoni ngo urarya rukogeje amasahani, kumbi wabigezeho kare. N'umwana wanjye nta nubwo mba namwumvishije uko ubugari bumeze. Nabonaga no kuri saa 8 zayo. Ako ubanza mwari mwaramenyereye kurya ingo nyinshi hanze. Ujya koza ariya masahani. Sha, korona virusi neza neza inteje umugore neza neza, ubizarangira koko. Kandi noneho bugiyeho n'indi minsi, noneho turabapfa.